amaboko hejuru, Top Gangs, Jay Polly hejuru, amaboko hejuru, yeah, hands in the air, yeah, 2012, imyaka ibaye myinshi, irashize n'indi iratashye, aho uri hose gusa unyumva neza, nimvuga uyoboye yego niba ugarutse niya nkuba mu miyaga itungura abacecetse, ntibyari byoroshye nta n'ubizi muri mwe, iby'amatiku umukambwe bad drama, the main barabizi, the main byari bigoye cyane, Marina urabizi, mana ushimwe kwica butashya. Muri iri joro ryo kuri uyu wa gatatu rishyira ku wa kane ubwo hamenyekanye inkuru y'incamugongo ko Tuyishime Joshua Jay Polly yamaze gushira mu mwuka azize uburwayi mu bitaro bya Muhima. Inkuru ibabaje, inkuru y'incamugongo, inkuru itunguranye, inkuru igeze ku banyarwanda, itunguranye cyane, ibabaje cyane, nta muntu itababaza mu banyarwanda ndetse n'abanyamahanga bari bazi umuziki nyarwanda. Inkuru y'incamugongo sinzi uko nabivuga, ahari biragoye. Jay Polly, umuhanzi nyarwanda, icyamamare muri muzika nyarwanda, East Africa ndetse hafi ku isi yose, umuraperi muri Top Gang, mu itsinda ry'abasore b'intarumikwa, atanga inyigisho zikomeye ku rubyiruko, umushyushyarugamba ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Amazina ye bwite yitwa Tuyishime Joshua, yavutse ku itariki 5 z'ukwezi kwa karindwi 1988. avuka ari umwana wa kabiri mu bana batatu bavukana mu muryango wa Nsabimana Jean Pierre na Mukarubayiza Meriame. yavukiye i Gikondo. Mu bwana bwe ntabwo yakundaga ishuri, yikundiraga filime ndetse no kureba amatente. Jay Polly yamamaye ari nk'umuraperi, aririmba indirimbo nyinshi utabasha kurondora mu Rwanda, East Africa ndetse no hirya no hino ku isi. yakoreye ibitaramo by'intangarugero, benshi baramuzi, benshi baramukunze, benshi babyinnye indirimbo ze mu tubyiniro, mu bukwe, ahantu henshi hatandukanye mu birori. yari akunzwe cyane cyane urubyiruko. Muri Primus Guma Guma yakoze byinshi, yubatse amateka, mwese murabizi. tuza gukomeza kubisesengura tumenye mu by'ukuri n'iki yazize. ni uburwayi yego, ariko turareba n'ibindi bitandukanye mu biganiro bizakurikiraho. Mwihangane, twihangane abanyarwanda, East Africa, isi muri rusange, twifatanyije n'umuryango wa Jay Polly. bose mukomere.